Muyobozi, hari umuhungu wayinteye. Ashwi, nta muhungu wayiguteye, ni Yozefu. Komera Bikira Mariya we. Itangazo, itangazo, itangazo! Abaturage batuye mu mudugudu wa Nyabisindi bamenyesha yuko umudugudu yatumije inama. Inama iritabira abagabo gusa, kuko ejo haje abagore gusa. Ntirayibajije ikibazo ni kuki, ni ukubera iki yatumije abagore gusa, inama ntiyitabirwe n'abagabo? Ejo nanjye ubwanjye nigiriyeyo, nsanga ni abagore gusa, abagabo baritabira. Niba bagiye kubagabira abagore, ntago mbizi. Ushaka we, ahantu hose nzajya njya, nzajya nsanga bantanze, nzajya nsanga bantanze. Ubu mu rugo sinari ngukeneye ngo ujye kuvoma. Nari naje mu nama. Waje mu nama washyize mu rugo nta mazi ariyo? You think say they Uvuge yuko abana baza mu nama. Kuvuga ngo naje mu nama ndi umwana, hari umwana utwita. Umva. You think say they Umuhungu nkubwira ushobora kumbyimbyaho umutwe ninde? Barakukubita ugashyukwa izo. Mukuremo bagufunga imyaka iri hejuru ya 25. Kuki utavuga nk'umuntu ufite Noneho ubwonko ngiye bwinshi? kuyikuramo, hanyuma ubundi bahita bamfunga. I don't want peace. Mwakomeje ukora ibyo wari ugiye gukora. Erega uyu ni umwana wanjye, ndamukunda cyane. Maye nka kibaye ikigoryi noneho, walayi ndakibajije kimbuye kimwe ngo Mumbabarire muyobozi. cyangwa ngo Ahubwo mu cyongereza muraho muyobozi, ntabwo twe twababonye. Muze hano mwicare hano mu nama. Ese ni ukubera iki mwaje mwaje? Nari nzi ko n'ubundi ari njye njyenyine uri buze, kubera ko ejo bundi nohereje abagore banjye ukabakubita. Ahubwo se ni ukubera iki natumije inama y'abantu bose hakaza abagore bonyine? Byatewe n'iki? Abagabo baba bagiye kubahigira ibyo kurya. None se umugore wanjye naza akicara aha, nanjye mwaza nkahicara, uzataha areba undi ninde? Natumije inama y'abantu bose haza abagore, none bari abagore bose bari abawe? Uzi yuko abagore bose ari ab'umwami. None ntabwo mba nabaye umuhituzi ngo abagezeho amatangazo, aba yabagejejeho muri hehe? None kuki utampamagaye? Aho uzi ko nimero yanjye igiye gutorera uruhumbu muri telefone yawe? Urashize none. Ahubwo uragira ngo nanjye njye nkurikira umuhwituzi ngo ndi kumva ibyo avuga, umuntu nkanjye? Kimwe ngo Okay, ibyo tubyihorere. Ikibazo cyatuzanye hano ni icy'uwo mukobwa watewe inda. Uyu mukobwa yatewe inda? Ntayo yatewe. None urahera hehe uhakana ko uwo mukobwa adatwite, kandi njyewe amaso yanjye abinyereka yuko uwo mukobwa atwite? Ashwi, iyi ntago ari inda bamuteye, ahubwo ibi ni ibiryo ngabura. Maye nka kibaye ikigoryi noneho. Mbakosore, itonde, reka kuzana ibintu byo kubeshya aho ngaho, ibintu biragaragara. Tonde turebe ikibazo. Ashwi data muyobozi, iyi ntago ari inda, ahubwo umva akwibwirira ibyo ari byo. Muyobozi, hari umuhungu wayinteye. Bantera inda yabinyuze mu mwuka se? Naba nwita umwana w'Imana se? Kandi niyo naba nwita umwana w'Imana, byahesha umuryango wanjye ishema. Ashwi, nta muhungu wayiguteye, ni Yozefu. Komera Bikira Mariya we. Umva we, nta mikino nshaka hano. Umva muko, reka umbwire umuntu waguteye inda. Kandi ubwo wakagore we nagukubita. Gakubitwa amaboko yiwe nangome. Aha turashize.